twongeye kubasuhuza mwe mukurikiye televiziyo Rwanda muri aka kanya tunashimira by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro ishya tubifurije ishya n'ihirwe tubifurije ubuzima buzira umuze tubifurije kugubwa neza wowe utameze neza muri aka kanya ntago uri wenyine nanjye ntago ndi njyenyine muri aka kanya ndi kumwe n'abagenzi banjye turi kumwe na Michelle Michelle iradukunda turi kumwe nawe ku buryo bw'ikoranabuhanga umeze neza ntabwo uradukumbura cyane urukumbuzi rurenda kunyica Michelle yaransimbuye kuguma mu rugo nako namusizeyo so mu kanya ni hot topic ice ndashaka kubanza kubabaza ikibazo kimwe hari munsubize ndashaka kubabaza ko muri abakobwa beza mufite igikundiro mufite akazi nzi neza ko mufite n'abantu benshi babirukanga harabura iki ngo mudutumire nkanjye mfite umukenyero nawe uteye ipasi narawuteguye harabura iki ngo harabura umugabo uyu munsi tugiye kuganira ku gitutu gishyirwa ku ngaragu baba ari abakobwa baba ari abahungu tubashyiraho kugira ngo babe bakora imiryango bashaka abagore cyangwa abagabo nicyo kintu tuza kuganiraho uyu munsi peer pressure turi gushyira ku ngaragu ese birabafasha bibafasha kwiyubaka bibafasha gushaka iyo miryango bibafasha gutera imbere ndagira ngo mpere cyane cyane kuba ku ngaragu ebyiri ze ndagusuhuje ngaragu urangije ngaragu iki kintu gikunda kubazwa hari n'umuntu wicaye imbere ya televiziyo ugasanga buri munsi abaza umuvandimwe we abaza uwo bakorana ese kudashaka umugabo ese kudashaka umugore christe ni ikintu navuga ko biteye impungenge cyangwa se biteye ubwoba ukuntu uhura n'umuntu mudaherukanye ntabwo hashize igihe mwariganye cyangwa se muherukana kera yarangiza agahita akubwira nguraho amakuru kumana ko mbona utambaye impetara ntamubwira impeta yikize ngo ntabwo urashaka urubwo we wenda yarabyaye afite nk'abana rwose batatu mu rugo ngo kuma mukorera amafaranga ubwo mamutegereje iki ngo mwaze ngo natwe tutari dufite akazi twarashatse cyuzuzi ibyo byakubaho cyangwa wenda uracyari muto cyane I think nkirangiza kaminuza bahise bambaze umugabo ndabyuka muri fete ya graduation bahise nyine abantu bari baje muri ibyo birori bahise batangira ngo se ngo umufiance se ngo uzamutwereka ryari kandi ubwo wakuze bari kukubwira ngo namukope wemerewe gusa amahirwe nagize amahirwe ngira sinzi uko byagenze ngo imana ibinkorere gutyo umubyeyi utashyiraho pressure yarambwiye uzashakira uzashaka igihe uzabonera umufiyanse uzamubona ubwo nyine igihe uzamubonera fine uzamuzane tumurebe rwose nta kibazo wikwirukanka kuko si nkwifuriza kugenda wirukanse hanyuma ejo ukadivorce ariko abandi bo ku ruhande none icyo gihe barananyishyuje ngize amahirwe mamara ababwira ati none se muzanyanjyana mu rugo ariko mufashe kurwubaka ndabona mwihuze kumurusha ariko hari abantu bashyirwaho stress n'ababyeyi ugasanga uwo mwana yarize afite amafaranga abayeho neza ntago arabona umuntu bahuje pe ariko ukajya kubona ukabona iwawe ibyo byose barabifashe bikubye na zeru nturaduha umwuzukuru nturaduha umwana ntago uratuzanira umufiyanse ese ubwo ngubwo urabona wa mukobwa uzabyara ryari ahangaha tunavuge ku bahungu hari abahungu basaza bacu hanze ahangaha usanga akenshi bo babirebera ku myaka by'umwihariko nubwo n'abakobwa babirebera ku myaka ariko twebwe hari n'igihe uba ufite imyaka mike ariko warakuze waravumbutse abakobwa turavumbuka ku buryo ukubonye atanita no ku myaka yawe areba igihagararo cyawe akakubwira ngo kutarashaka ariko abasore hariya hanze agira imyaka runaka guhera mu rugo bagatangira se ko nta kintu wibwira ese wabuze abagore se tugushakire n'aba bakobwa bo kwa kanaka bahariya bose wabuzemo umukobwa muzima wabuzemo umugore ati kuzi ko ukorera amafaranga mwana ko wubatse noneho ntazaba yubatse nk'inzu iriya nzu yitahanamo iriya nzu ngo ariko se ngo ubu ntabwo urakenera umuntu uzajya gupfumbata ntabwo urakenera umuntu ngo muzajye bishe ndabizi neza kudukurikiye byaba byarakubaye iyo peer pressure ubu ngubu uri mariye warashatse ariko se mbere yawo byagenze gute ababyeyi banjye ntabwo bigeze banshyiraho njyewe igitutu kubera yuko
babaga bazi ko igihe cyose nzaba numva niteguye kuba narushinga nta kibazo kizaba gihari. Ahubwo ikintu kiba gihari ni bya binini navuga ngo ni societe natwe ubwacu twiremamo, ukabara imyaka uri umukobwa gabuti batazanseka ngeze ku myaka 30 narashaka. Ndetse ugasanga wowe ubwawe nawe ubwawe wishyiraho pression, ugasanga urimo urashakisha abantu yuko babona ko igihe cyawe warashatse cyagiye nyine sosiyete, niba ari na sosiyete ibishyiraho sinzi n'umuntu wabishyizeho, ese ubundi ni nde? Mu rubuga ngo umukobwa ntabwo aba kurenza imyaka 30, imyaka 30 ngira ngo ni n'ikintu cy'ejo ubundi, kuko mbere baravuga ngo ntugomba kurenza imyaka 25. Aba 30 turatuje. Hari ukuntu pression nyine iba nini cyane, even no ku bantu twigana za nshuti zacu, ukabona abakobwa mugendana bose ngo dote dote. Ariko nanone ntabwo twakwirengagiza yuko mu myaka 30 ishize wasangaga abantu bashaka ingo bafite imyaka 18 20, umuryango ukabashyigikira. Ikindi Michelle kintu yavuze ati se imyaka 30 ninde wayishyizeho, tugomba kwibukirana yuko nimba wifuza kubyara hari za ntanga z'abagore ziba ziri kubarika rega. Ariko noneho reka twemeranywe yuko sibyo na 35 barabyara, sibyo na 40 barabyara. Ahubwo icyo ndi kwibaza ese ni buri wese waremewe gushaka? Ngewe nemera ko urugo ari umuhamagaro, nge ndabizi ko nshaka gushaka nka cyuzuzo, ariko ndabizi neza ko hari umuntu muri aka kanya uri gushyirwaho pressure yo kujya gushaka umugabo cyangwa se umugore, kandi réellement icyo kintu ntacyo yigeze ashaka, icyo kintu ntabwo kigeze kimujyamo. Ariko kubera ko bamwumvishije ko nta kintu na kimwe kizima kizamubaho cyangwa se hari ahantu atazagera atubatse urugo, akumva ari obligé yo gushaka, none urugo rugo akarwinjiramo atarwifuza atarwishimiye, bishatse gusaba ko urwo rugo azarujyamo atarushaka, abo bana bazavuka atabashaka atanabakunda, amufite nyine azajya avuga ati nana bagabo uri bundi kindi mushakaho ni igiki, ko nyine ntabyo yigeze ashaka from the get go. Nge nemera ko urugo ari umuhamagaro, ariko kubera pressure ya sosiyete abantu benshi hari abari gushaka batabishaka. Hari n'igihe akenshi usanga tubeshyera abantu bakuru ko aribo badupressurinze, Michelle yarabigarutseho ariko na bagenzi bacu. Mupfa kuba mwagendanaga, jyewe hari ikintu njya nanga cyane nka kwa kundi mwagendanaga Cyuzuzo nk'ejo ubundi akaba arashatse yarangiza agatangira kumbwira mbese kudashaka ari we, kandi twari duhuje ikibazo, urumva yaranazi impamvu tutari gushaka, maybe ntago twiteguye cyangwa se ntago turabona wa mu partenaire wumva wifuza kuba wakubaka na urugo. Njyewe urugo nkunda kurwita umushinga utanoroshye, ku buryo ntekereza ko ari ikintu ntagomba guhubukira anytime, cyangwa kwicara uvuge ngo ahise urashaje mfite za taranti, nibyo ndazifite nyine. Ariko nanone aho kugira ngo ngire za taranti njye kubaka urugo rusenyuka, njye kubaka urugo rurimo amakimbirane, njye kubaka urugo rutishimye, mpora ntekereza cyangwa se ndota urugo rwiza rwumvikana rusohoka rwubaka imishinga hamwe, abari bya bindi byo kujya kwihisha ngo ngo kangira utuntu ngo nta wamenya ngo wabone ejo dutandukanye, nyino ntago icyo gihe cyose urwo rugo ndutekereza. Ni nayo mpamvu njye ubwanjye ntishyiraho pressure yo kuvuga ngo nzashaka ryari, nzashaka ku gihe nyacyo nyine cyo kuba mbona ko bya bintu koko bikwiye. So noneho iyo rero dutangiye guhundana hagati yacu natwe ubwacu, tureke n'ababyeyi cyangwa se sosiyete, wenda ngewe nta babyeyi mfite bari ku pressuringa, ariko ko inshuti zanjye like usanga benshi abantu tugendana tungana nyine, aho ugasanga umuntu kubera ko washatse uzashaka ryari bizagenda gute, ariko ugasanga rimwe na rimwe na wa wundi wagushyiragaho pressure urugo rwe ntabwo rumeze neza, ibyo nabyo bikagutera ubwoba. Nakwibaza nakwibaza gato peer pressure buri gihe wenda tuyibona yuko ari nk'ikintu kitari cyiza kiri negative, wenda umuntu ashobora kukubwira n'inshuti agakora sise Aisa cyuzuzo bite ko na mudashaka wenda ashaka no kukurangira wenda umusheri sibyo se wenda muri bihe turimo bya korona nta muntu ukibonana n'undi, wenda ushaka kumbwira ati rero urabizi nabuze umuntu nanjye nkabona naheraho wenda mugushakira, ariko ndetse buri gihe yego ari ikintu uvuze like ngira ngo dukwiriye no gutindaho ikintu cyo gutekerereza mugenzi wawe, ese yigeze akubwira yuko akeneye umuntu murangira ikintu cyo gushaka, like nta kintu cyo kuvuga ngo reka mufashe ngo mube muranga
kandi maybe nta nubwo ari muri iyo phase yo gushaka urundi rukundo ashobora kuba avuye muri deception amoureuse akeneye gufata igihe cye cyo kongera kwikunda no kwitekerezaho ugasanga abantu bose arimo bataka wanditseka kurangira wanditseka kurangira umuntu niba wubwiye atakubwiye ati ndashaka umukunzi wandangiye wamwihoreye wamuretse ejo bundi naho ndeba poste niba ari kwa Saba ni Gabi Kamanzi hanyuma mu makomenti hari umuntu wavuze ngo ariko shanga uriya mukecuru ngo arisetsa mva icyo kintu cyandiye nkavuga ni like ushingira ku kivuga ngo ni umukecuru kandi ibyo byose usanga ari ibintu ngira ngo ari na n'ibindi biganiro yagiye akora by'abantu bamubaza ngo ari kuzashaka ryari ukibaza ngo yigize ababwira ko akeneye umugabo kuki mukomeza mumubwira ngo uzashaka ryari ni ikintu gishobora kuba kinababaza nyir'ubwite birababaza kubera ko urimo urashyiraho umuntu urumva nka Gabi urugero reka tumuvugeho kubera ko nyine wenda niwe Gabi ntabwo yigeze avuga ngo nta mugabo nshaka ariko ntabwo bishatse gusobanura ko umuntu wese ubonetse mu kirere azamwitura imbere juste kubera ko wenda ahuje na critere runaka ngo arasenga simbizi ibyo yifuza umusore ngo ahita avuga ati ok reka tugende murajya hehe noneho ikintu kinambabaza umuntu akwita gutyo ngo umukecuru apfana kubera yuko reyema ufite imyaka Gabi ari mariye bavuga bati oh mbega katabuka gakumi ariko kubera ko nyine she's a single woman all of the sudden ni umukecuru ikindi barimo barirengagiza ibintu ari afasha abantu gusenga mu ndirimbo ze ni umuntu ugira umutima mwiza ngiye twari interactinze cyane ariko all of the sudden umuntu amusuzuguye umuciye amazi kubera yuko atari mariye ikindi nabonye kuba ku nshuti zimwe na zimwe iyo amaze kwimariya atangira kubwira ngo ese uzashaka ryari akenshi uziko nabonye bamwe baba bari gute keza ngo bafite ishyari ntabwo icyo kintu mwakibonye nyine akavuga uzumu joininge muri cercle ye noneho icyo gihe nta nubwo umugirira ishyari kubera ko mwese muhuje statut nta kibazo mufiteho abenshi bahita batangira kugabanya kukuvugisha cyane ukamubwira atari uko umubwiye ngo musohoke ngo usure se duhure se ariko ugasanga no kuvuga noneho ntabwo uzi ikintu cyo kuvuga ngo uburi kumushuka noneho ugasanga n'abantu bandi barambwira ngo yego ko ngo bari abakobwa se ngo ugendane nabo bari singo ngo ugira ngo bazagufasha kuba ku rugo eske njyewe nshinzwe kumufasha kuba ku rugo ko ikintu ndi gushaka ari ya relation nge nawe twari dusanzwe dufitanye nimba uyifitiye umwanya nimba twicara ahantu dusangiraga cafe nkugize ne oya ikindi bantu batugomba no kwirengagiza yaba ari n'ababyeyi bashyiraho iyo peer pressure ku bana babo yaba ari imiryango nuko ibihe byarahindutse nuko ngo kintu nashaka gafite imyaka 20 w'umusore imfura yubakaga mu marembo y'iwabo ari bana amufashije yewe nuko ngo ku myaka 18 umukobwa yajyaga kubyara asanga bamuhaye barumuna we bamuhaye banyirasenge bakaza bakagufasha guterura uwo mwana bakagufasha kumuheka bakakwereka ibintu byose ariko ubu ngubu umuntu ari papa k'imama so ntabwo rero ugomba kubwira umuntu uri kwipapa k'imama ngo kudashaka nk'aho hari akabanza wamuhaye se inkwano uzi ariko umusaza uri nko kubwira nka gutyo wenda dufashe ku babyeyi bashyiraho pressure abana babo gushaka ugasanga ari kubikubwira ari wowe unamufasha mu rugo urimba ari kubikubwira ni wowe umufasha uracyari kumwubaka akenshi usanga muri Afurika ku babyeyi bacu iyo tugize gutya tukabona akazi bagihari uhita wumva hari ikintu bagomba ugahita usanga ugomba kubanza kumwubakira inzu kugira ngo agire amasaziro meza umwitayeho ukoze ibintu byose ntaze kureba icyo kintu noneho urimo urakora akahita yumva ko ugomba no kuba wagakwiye kuba ubikora kandi ufite umugore na ba bandi natwe hanze ugasanga turimo turagushyiraho pressure ngo se kudashaka ngo ariko se ngo amafaranga yose ukorera uyarya wenyine kandi afite barumuna bari kurihira amashuri afite umuryango warimo arafasha nawe ubwo arimo arifasha ntago aragira igihe cyo kuza n'undi muntu mu buzima bwe kugira ngo wenda batajya no kutabyumva neza bya bindi byo kuvuga ngo ndi gufasha umuryango kandi namwe umuryango wanyu ugomba gutera imbere kuko ushobora kuza kumbwira ngo turashakanye ukambwira ngo urumva rero ngo reka mbanze ngo nubakire mama gute wubakire mama wawe kandi natwe nta nzu dufite yo kubamo se n'urugero wenda ndi gushaka kugira ngo mvuge ngo natwe ubwa reka dufatanye mu bushobozi dufite tubanze twubake inzu yacu kubera icyo ushaka kubanza kubaka iwanyu so ntekereza ko hari igihe umuntu abyirinda ari icyo arimo arimo arahunga hari ikintu cyuzuzo yigeze kuvuga mu kanya kigendanye n'abantu donc bakwempoze ikintu bagusaba gukora ikintu runaka ugasanga maybe
ntabwo ari umuhamagaro wawe ntabwo ari umuhamagaro wawe wo gushaka ugasanga icyo kintu surtout kubakobwa iyo ugeze igihe cyo kuvuga ngo ntabwo nshaka gushaka uhita uhinduka igicibwa bakaba baturiye muntu ntabwo ari muzima kandi yaba ari umugabo usore ku ruhande uvuze uti nta mugore nshaka bakumva ni ibintu bisanzwe bakaba abagabo bahita batangira kubatekereza nk'abantu badashoboye Michel ukiri aho urashaka kujya nkubaze ese iyi peer pressure gena dushyira koko ku ngaragu ahisa tubwiye ko byamubayeho cyuzuye ngo ko byatubayeho nawe ubwawe wayishyizeho ubona ingaruka za cyane za mbere ari izihe iya mbere navuga ni ukwicuza ushobora kwicuza ukavuga uti ariko ubundi noneho rwa rugo narugezemo ntabwo ari ibintu nari narateganyije sinifuzaga ngiye guhita nshaka kuri iyi myaka n'uyu muntu ntabwo niyumvamo wenda nari gufata igihe cyanjye kugira ngo tumenyane tumenye icyo dushaka ugasanga habayeho iyo hoge ukwicuza uko kwicuza kukagana ku kudakora neza ibyo ugomba gukora mu rugo rwawe ari byo by'ubwo ngo mufatanyije nk'umushinga wo kubyara cyangwa se indi mishinga runaka like ukaba uri muri monde wibaza ngo ndi mu biki ndi eske ni jewe cyangwa ndundi muntu wansabye kuba we ibyo bintu rero usanga bigira ingaruka even no mu mitekerereze yawe ntugitekereza ibindi bintu usanga buri gihe kubera iyo pression nawe ubwawe wishyizeho cyangwa abandi bagushyizeho ubaho mu isi itari yawe mbese ibyo nibyo tudashaka ibyo ingara iyo peer pressure ikindi nabonye ishobora ku I think iyo ntagira mama wenda umpa amahoro akampa gutuza nkumva ko igihe cyose nzamuzanira umukwe she will be okay nshobora kuba nawe unabishaka kandi nanjye ndabishaka nari kuba wenda narihuse hari ikintu kibaho cyo kwihuta ukavuga ngo reka nihute kubera ko wabonye ko kanaka byamukundiye by the way hari abantu bahura mu gihe gito bagashakana bigacamo pe noneho ukavuga uti ubwo kanaka byaciyemo nanjye reka mbigerageze cyangwa umuntu akakubwira se ko nabikoze ngiye ku cyo utabikora noneho kwihuta kwawe kwihuta kwawe uzi ikintu gishobora kuvamo kwihuta kwawe hashobora kuvamo ko ugeze mu rugo ntabwo umuntu ntabwo ari umwana mubi by the way ntabwo buri gihe aba ari umuntu mubi ugiye kuguhemukira nawe hari igihe utari umwana mubi ariko ntabwo muhuje uburyo mubona ubuzima kandi iyo mwageze mu rugo hari agasense ko kumva wagira ngo uraziritse kubera ko uri ahantu wumva nusohokamo urasohoka mu ruhame nk'uko wahinjiye mu ruhame barabutashye n'udivorce ahekana ko yaradivorce kuvuga ngo ntabwo ari ikintu kiba mu ibanga ryawe urumva rero iyo ugeze musa naho uziritse ku buryo mupfubirana iyo muri stage yo kudatinga cyangwa gukundana nyine muri kumenyana ya sheminma hari ukuntu nshobora kukubwira nti njye ntabwo nshaka abana wenda batanu n'urugero sinabyiviramo noneho tugafite ukuntu duhuriramo hagati cyangwa kukubwira nti njye ntabwo nshobora kureka kariyeri yanjye ariko tukareba uburyo tuzayise iyo kariyeri nayikora gute ku buryo bifasha kurera tugafatanya simbure nture tukagira ahantu duhurira ariko uri kwibaza ibyo ndi kukubwira nageze mu rugo wabwira uti kaveho cyangwa se noneho ugasanga turimo turapfubirana kubera yuko nyine ntabwo reyerima twicaye ngo tumenyane tuganire dufate igihe noneho ibintu byose turi kubifatira mu kirere kubera ko wagira ngo ndaziritse ndi kumva uri kunyepoza kubera ko wamaze kugeza mu rugo nawe uri kumva ko ndi kukwempoza kubera ko namaze kukugeza mu rugo it's better ko mufata igihe mukamenyana kuko iyo wihuse kwihuta nabyo ni bimwe mu bintu bishobora gutuma utishima cyane ingaruka zo ni nyinshi wenda nk'iyo turebye n'ingero z'abo tungana bashatse rimwe na rimwe kubera ya pressure nyine hari nubwo we nibyo Michel yavuze kare uyishyiraho wowe ubwawe ugahunga ugashaka nk'aho ari escape koze cyangwa se ugiye guhungira ikintu runaka ku mugabo hari reka ntange urugero rw'abakobwa usanga arangiza nka kaminuza akita bamba reka nishakire umugabo da uso nazabona akazi like urumva azi gushaka umugabo akazi nta ni ukuvuga ngo ikintu wowe utimariye hari undi muntu ugomba kukikumarira aho rero niho hahandi usanga zangaruka iyo ugiyeyo icyo washakaga ugasanga si icyo uhasanze bibi bindi biba bibi aha rero nicyo abenshi usanga rimwe na rimwe ashobora kuba atari gushaka kandi wenda byifuza yirinda ko azashaka urugo atifuza azashaka umuntu atifuza kubera ko amubonye araho mu nzira ahura ari umuntu umwegeze kuvuga ngo ntago ushakisha umupartenere cyangwa se umugabo cyangwa umugore ahubwo murahura dutegereje igihe cyo guhura
tugahuriza nabonye hari ukuntu nabantu bakomeza kwizirika ku kintu kubera ko ari gutinya gufailinga kubera ko yakirukansemo and then ukumva aravuze mushaka twanyuze muri byinshi nta rukuru tagira muri byinshi ariko wari ibyo byinshi bye ugasanga ni inkoni ni ugucana inyuma ni ukumubyarira habandi banacyangwa kumubyarira umwana akamwituwe kandi ari uwundi mugabo and then ukabona ariko kubera ko nyine twatu nitubona we naho kuri social media ngo my love niyo my love ugasanga mu rugo ni urugo wowe izi yiruka yibona gutyo ariko hanze akagira ngo bamaranye imyaka 15 bakundana n'indi 10 bashakanye ariko ugasanga muri iyo 15 wabarama amezi 18 bishimye iyindi yose yari ibibazo ariko kubera ko ari gushaka kukwereka ko long term iryoshye ukibwira ko iyo long term iryoshye ari ugasanga nawe wari kuba uri kurira muri aka kanya ikindi kintu ahubwo wigeze kukivugaho cyuzu ukavuga ati umukobwa ararangiza kaminuza urangije kaminuza ufite imyaka 23-24 ukiga muri seconde bakubwira ngo ntagire umuntu ukandagira iwacu hoyaho yaho ya uzabikirara warangiza kaminuza umusaba kukubwira ati tuzanira umugabo niyo peer pressure kwera imyaka 23 gusa na 30 turahari n'itanu ngenekeza ko abantu batagombye gusunikira umuntu gukora ikintu kubera ko bose agira gahunda ze ushobora kuba warafashe gahunda yo kugiye kwiga amasomo azafata imyaka 15-20 ufite ubwo burenganzira buri wese afite gahunda itandukanye n'indi niyo mpamvu rero batagombye buri wese kumuvugira mu matwi ibyo twavuze nta n'umuntu ugiye kugwana akabanza basi ngo wubake ntekereza ko buri muntu wese ikindi wenda narigiye kuvuga ni ikindi nta ingaruka za mbere bigira ku muntu wagiriwe iyo peer pressure niwe ubwe ntabwo ari babandi bagushyizeho iyo pression bityo rero ntukumva ayo mabwire kubera yuko iyo yumvise at the end of the day ni ubuzima bwawe bizarangira ari wowe wibaza ibintu byinshi ndetse ushobora no kudivorsa iyo udivorsheje urumva nabyo ntabwo ari byiza iyo ari gahunda utihaye wowe ubwawe uvuga uti ndashaka kubana kanaka mbyiteguriye ugasanga hajeho n'icyo kintu cyo kuvuga ngo waradivorsheje ibintu bitagushimisha ibintu nk'ibyo ngibyo rero ugasanga uruhererekane even n'abana niba mwarabyaranye bakabona ntabwo uri mu rugo rwawe wishimye mbese bigira ingaruka no ku bandi no ku bandi so refiye twumvikanye iki no peer pressure no peer pressure yaba ariyo duterwa na sosiyete yaba ari niyo twitera twebwe ubwacu hari n'ubwo usanga n'ubungubu umuntu abona ubukwe igikwe akabona uko avuga ati iriya kanzu wenda ishaka kandi nta muntu afite ariko arashaka iriya kanzu ndashaka amafoto meza y'aha n'aha n'aha ndashaka iriya dekorasiyo ndashaka iriya sare ibyo bintu byose abifite ku murongo aranabishaka araburamo umugabo urumva akajya kuri pressure nawe ubwe yiteye kumushaka ariho yendinga kugwa kuri wrong person atari ibyo byandikizo yavugaga adashobora kuba atari umwana mubi ariko ntabwo cyari icyo gihe cyanyu cyo guhura ngo muhuze so ntekereza ko rero icyiza wategereza urugo rwiza kurusha ahuko ujya ku gitutu cyo gushaka urugo rubi umuryango mubi ko rero urugo rwiza wikwihutira ubukwe bwiza cyangwa yego urugo rwiza ni rwo sawa kurusha ubukwe bwiza abageni niho bakubwira ibintu banyuzemo ubu na Christelle ashobora kutubwira struggle yanyuzemo n'ibintu bitarashye nk'uko yabishaka ariko nizere ko we nta pressure wabonye by the way ko ari nayo mpamvu wazanyishije yacu no peer pressure ku ngaragu zidukurikiye we ntayo wahuye nayo oya ntayo washatse ubishaka nta muntu ubanza narahuye na peer pressure yo kuba ngiye gushaka kare ariko wubatse neza oya dukomeze tuzabigarukaho ikindi gihe ubatse neza ntabwo icyo nareka kukivugana nashimira imana ariko nanone ntabwo ngomba gushyiraho ingaragu inshuti zanjye baracyari kwishakisha baracyari kwiyubaka nta mpamvu buri wese agira gahunda ze icya mbere ni uko uri umuntu mukuru uzi icyo ushaka wagombye no kugiharanira reka tugarukire hano kuri iyi ngingo ya peer pressure tuzayigarukaho nizere ko ingaragu zatwumvise turahari kuri mwebwe ntibayigushyireho ntibajya bayigushyiraho ujye wibuka ko ayisa gihari cyuzuza gihari niko bimeze so mu kanya ni what's popping
tugarutse kuri Was Popping aka gace nako tuvuga ibigezweho ibyo dukunda muri iyi minsi so refye muri kureba iki nashaka ko tujye imbere ya Mike Okay, hadi seri mu minsi ishize nari ndi kureba nziza twigeze no kugaruka mu biganiro byacu tuvuga ku bintu byo gucana inyuma ariko rimwe na rimwe bitewe n'impamvu zidasobanutse cyane cyane ku bantu bashatse hari seri yitwa Sex Life mushobora kuba mwarayirebye Sex Life ariko igaruka cyane by'umwihariko ku muntu washatse umugabo we yujuje ibintu 85% kwijana ariko ari 15% abura so muzashake sex life okay sex life Michelle muri miss uri kureba iki cyane rero ba bivana na mood nibereyemo ariko wodi seri mperuka kureba kandi nziza ishobora no kurebwa n'umuryango wari wowe sendese itariho ngo underwire ni yitwa Sweet Tooth Once upon a time, bad people ruled the earth. They were greedy and self-destructive. Ni filme nziza cyane ni filme igaruka ku donc ku isi rwane isi turimo uyu munsi ni ya corona ariko noneho mwimagine ari isi noneho yiherezo imperuka aho noneho abantu bavuka ukajya nko muri maternité ugasanga umwana babyaye afite igice cy'ingurube cyangwa afite amahembe afite mbese afite ibihimba runaka by'ibisimba iyo filme rero ni nziza igaruka nyine ku kuba abantu b'icyo gihe bari bahangayitse cyane bumva donc ari ikintu giteye ubwoba kubona abantu ariko igice cy'umuntu ukabona igice cy'inyamaswa mbese baza kuba nka threat cyangwa se ikibazo kuri iyo sosiyete ni filime nziza cyane rero nakangurira buri wese cyane cyane kuri Netflix kuba mwayireba urakoze cyane nanjye muri iyi minsi rero hari filime ndi gukunda ni seri yitwa The Good Doctor I met Sean Murphy when he was 14 years old Sean just act like a normal human being The Good Doctor ni filime nziza cyane yego irimo ibintu byo kwa muganga ariko nanone imaze n'iminsi by the way imaze n'iminsi kuko ageze nko kuri season 4 nimba ni 5 so uko nimeze rero ni umwana wakuza ari autiste nuko ngo hari autiste ni autisme ni indwara isigaye muri imisi ari kubana bakurana ugasanga sibakunze wenda abantu sibakunze abantu babahobera bakunda kwigunga ugasanga n'abanyabwenge cyane uwo mwana rero agenda akavamo umuganga mwiza cyane ni filime nabashishikariza cyane cyane ababyeyi bagifite abana bakiri hasi ni na filime yadufasha kugira ngo twumve ko muri sosiyete yacu nta n'umwe ugomba kuburamo ushobora kuvuka udafite ikintu runaka ariko ufite ikindi warusha guha sosiyete narayikunze cyane ntekereza ko hari abantu yahinduriye imitekerereze ku bintu bijyanye na autisme n'ukuntu abana bafatwa kuko uriya mwana yakuze nabi amufata nabi I know ariko aza kuza kuba hero wabonye ukuntu avugisha ukuri urwaye munda umuntu nzi azi ko nkunda katuni ariko noneho as much as ntafite umwana umuntu uri kureba aka kanya ishya ushobora kuyirebana n'abana bawe n'agafilme familiale keza cyane kitwa Luca quanta fretta ma dove corri dove vai se ci ascolti per un momento capirai Luca rero ivuga mu gace ka Italian Riviera hari haturanye nyine bari baturanye n'amazi noneho Luca yakuriye mu mazi babandi wakwita abasimbaye noneho ni ukuvuga ngo iyo bageraga ku butaka babashaga kugendesha ibirenge none iyo waba barababwiye bati please ntimuzajye kuzamuka ku butaka kubera ko iyo uri ahantu nyine izuba riri kuva cyangwa nta mvura iri kugwa you okay umenye ha amazi uhita kagafuna kandi nyine urumva kuba kuri sosiyete y'abantu basanzwe batamenyereye ibyo bintu ikintu cya mbere bashobora kugukorera ni ukukwica urumva iyo bari bafite impamvu yo kubabwira wijya hari ari ukuntu mwana rero mubwira ngo wijya hari akavuga ibyo mubujije gukora nibyo akora yaratorotse nyine ajya mu mujyi amenyerana n'utundi twana yumva ashaka kujya ku ishuri but imvura nigwa se bizagenda biragenda gute oya nihagira bya bindi
bya anniversaire amusutse hamaze oya nabuze ko urugo rwa mbere yamenyanye na rwo papa wawe yari umurobyi cyuzuzo ngenda yikunze cyane ntabwo nayireba nange nzagashaka ukureba umuntu kanayireba twicanye n'abana na rwo rubyiruko rwa Michel dusoza turabashimira mwese mwadukurikiye muri iki kiganiro refie mwakoze cyane wakoze cyane nawe kandi wakoze kuba utazajya udushyiraho pressure ntabwo bibaho Michel nawe wakoze cyane mwakoze namwe ladies bye bye